Mwana, uraryoshye bya hatari tu. Niko bimeze. Mwana yanjye, umva se. Ubutaha tuzamukubita. Ahubwo se akaboro gafite imashini se? Yewe data. Shaka iki? Mbaho mbere. Sha bebe wanjye rero, rero hantu urankunda bya hatari, buri munota mba numva ngukeneye. Mwana, uraryoshye bya hatari tu. Niko bimeze. Ukampa n'agahenge. Reba nk'ukunguyeho umwana twicaye namufirinze namukicara ahantu biryoshye wa kintu. Ese uwo wabimbwiye mwana? Uwo wabimbwiye koko? Umva rero, umva ukuntu bimeze. Oya mwana, njyewe ntabwo ndaza kubikunda bro. Mbabarira rwose, ntabwo ndaza kubikunda. Watuje n'undi mwana ko yaje utamusohora. Ejo bundi wabonye ibintu wakoze? Wazanye Batamuriza, urumva? Uzana Karine, ndabyihanganira. Mbese wowe ntabwo isaba uretse ku isabato turangije uzana Mutoni, nabyo ndabyihanganira. Noneho aka kanya mwana uzanye n'uriya mukobwa. Reka kati kure vava, umva uriya mwana, reka muti kure vava mwana wegenda. Ni iminota ingahe se? Reka mubwire bro. Ihangane uyu munsi. Umva njyewe ibintu sinzabyihanganira mwana. Ese ujya bigende gute? Ese ujya cyangwa se uhitemo mu gihe wazanye icyana nanjye unshakira ikindi. C'est tout, nuko bigomba kumera. Nyine yumva ukuntu bimeze. Reka tubyoroshye. We ntarebe, reka mbanze nkakubite. We nintangiza njye ntanaguhigira n'ibyara mwana yanzana imbunda. Mbese se ubu ni kabiri kangahe se buri gihe se ubikora mwana? Nganye ni nyaruhe. Buri gihe se ubikora, ubu si ibintu njye nzabyihanganira mwana. Basi ubu nimba turi guserera mbizi ko biramureba mwana, njye ntabwo bindeba. Yayagaye wa kintu. Biramureba nyine nashaka. Reka nkubaze mwana, reka nkubaze, sibyo? Reka nkubaze, sibyo? Reba, buri munsi wabigize akamenyero tubana muri iyi nzu, sibyo? Reba n'ukuntu ingana, sibyo? Mbese ubwo kureba buri gihe uzana ibyana hano ukabinobagiza imbere yanjye, sibyo? Nica akakina cyane muri salo, si mwana ukeka ko nta muriro ngiye mfite mwana? Ndabizi urawufite, si byose, ariko ihangane nkacape vuba ntabwo turabiganiraho humura, si byose kuba gutinda. Ntabwo ibyo ndaza kubikunda bro. Nyine ihangane, ndabizi birakubabaje. Ikindi kandi ntuze gutinda bro, mfite ahantu reka ndatikure vuba ariko he n'ubizi. Yenda mwana, njye ibyo ntabwo ndaza kubikunda. Uzajya uhora akenge aba afite kabisa. Shebebe, shaba. Umva se. Mana yanjye. Wari utuze, sibyo? Sinka impande mu ntuze. Reka mbanze nkubwire, cya gitipe nyikwijyana ubu. Ntabuze ko ari bunkorera se. Uriya umukozi wanjye wo mu rugo. Akaza yihuruza mu cyumba se. Ntasanga ntabwo kiba kituvangiye mani, Mana yanjye. Umva se. Ubutaha tuzamukubita. Ahubwo se, akaboro gafite imashini se? Yewe data. Shaka iki? Mbaho mbere. Oh shit. Bro. None se. Asisha uracyandakariye mwana. Uzumwe cy'umwana ntumbwize ukuri. Ibintu ejo wankoreye none no guseka mwana. Adenkorazi. Urari ikintu utaramenya. Ibintu umaze iminsi nkorera mu maso. Mwana siko utajya wihangana bro. Siko ukeka ko ndi mashini irahanga, siko utamenya ko nanjye ndi umuntu mwana. Ukoze unsekera nta n'ikibazo ufite. Rero ese ubu kubanje mani ngakura mu njye urabizi nibwo nyibyuka mani. Ese ni ikibazo mani njye nanga kugusuhuza bro. Yaze kamubwire ibintu twavuganye nimugoroba bizirikane. Tugomba gushaka indi nzu. Bitabaye ibyo. Umva se bitabaye ibyo. Kamubwire ngo ibyo nakubwiye. Umva se. Wowe urabizi mani twuzura sibyo se. Twamwungure mu bindi ndabihekenya sibyo se. Ariko nawe ihangane ndabizi. Ese nagutinya kabisa. Ese ugira ngo nange kugikoma mani. Nta ugomba kumukubita none se mwana none se wowe. Aya mani. Ese abantu bari kubyuka baguhamagara bo. Umva se. Nyine ukuntu nze ndakuvugisha mu kanya. Sawa. Numva mwana, njye rwose nakubeshye pe ndarambiwe. Bro dushaka indi nzu cyangwa se mu gihe wazanye umwana nanjye ujye umenye ku maso. Njye ndarambiwe mwana. Nyine umva ukuntu bimeze. Buri kundisha umubiri bro. Kandi nanjye nuko bimeze. Ase watuje ukanyumva. Mbwira nawe ejo ko twaganira ahubwo ati nizanza n'icyana nawe nzamuzanira. Ntabwo wumvaga ni kubeshya. Nyine nanjye nabyumvise cyangwa se dushaka indi nzu. Oya urahitamo. Banza wumvise ahantu ni heza mwana. Kandi nabwo nanakwimuka. Urabizi sibyo? Uza nyine amarore gukorera nyine mu gipangu niyo mpamvu ko utakimuka. None se ariko nawe ntugakabye. Kuba naje ngatikura umwana urumva none se kowe yabyamubabaje arega ndabizi sibyo? Nuko nguko bimeze sibyo? Uyu muntu dufitanye gahunda ngiye kumureba mwana. Urumva ariko ibyo byose uko bigende kose bizirikane. Yawe nta kibazo bizirikane shamwana. Nanjye ndi umuntu w'umujama pe. Nanjye ndi umuntu w'umujama nakwemereye ko ngomba kuzanira urugo. Ako ko ngiye kujya nzana imbumbe. Genda mwana gusa rwose. Ukubita umuntu ukagira ngo ukuvuza saa muhoze. Reka mbagomba kumuha mama wanjye. Never really sprung like this. Creeping through my mind all night and day. I watch you like you're on my wrist. Come over, I need you right away. Never really sprung like this. Creeping through my mind all night and day. I watch you like you're on my wrist. Come over, I need you right away. I know it's a lot to take in, but there's something here. Nawe uzaza ukira sigaho ufite amafaranga yawe. Ndabona uri mu nzu. Mushiki wanjye Nubwo hagati aho araje urumva aramara n'iminsi nk'itatu. Hari ibintu nyine ajemo nirangiza nibirangiza saa tatu. Ariko deko karibu uzi tuvuga rwari gatoya. Uratekereza mwana nkizo iyo ufata ukazana mushiki wawe hano sibyo yizuza ukuntu ungana gusa araraye mwana barabizi Bitinda wumva n'ikibazo sibyo si ikibazo si gute kandi ujya utekereza kabiri uzanye mushiki wawe uza abatura kumangana ndetse urumva ari burare umva ukuntu bimeze mbese mwana sisita ajya urabona yararaye yaje ntabwo ari i Kigali sibyo se hari utuntu yajemo umva n'ahandi hantu yarara ahubwo dore ikintu tugiye gukora sibyo wowe ugiye kujya urara ku nzu. Njyewe ndare hagati, urare ku ruhande kugira ngo abe afite sekirite yawe. Ufake ni gute se? Mu nzu mukodesha njye kurara ku nzu urare hagati ari ku ruhande. Kurya mbese uragira ngo sister bari urara hagati mani mwegeranye utabanje kumwese uri kumara. Wari ubizi ko ari buze n'abantu. Mani nyine nawe yantunguye kandi ntabwo nakwanga kubona umuvandimwe si byose. Sister tuyobora. Ibintu usigaye ukora birambangamira. Ihangane ariko. Birambangamira pe. Mani sister wanjye mani ntabwo ari wa bandi batikuti. Subiza. Sawa. Hano imbibi zitatu. Bibuze kuvamo. Wenda ntugire ikibazo mani. Wese ntawe kuzabyibonera se. Bakuze. Oh sisi. Need you right away. Never really spun like this. Creeping through my mind all night and day. I watch you like you're on my wrist. Come over, I need you right away. Right away, right away. Ariko se ko mbona mwese mwatuje ntabwo turi buryame. Oya ntacyo. Njyewe Ugiye kurara ku nzu sibyo? Yenda ari hagati ya sister ari hano ku ruhande kugira ngo ube nyine ufite sekirite sibyo? None se ko ntabwo ubundi ukuntu wabigenza mbese ko ari bwo buriri dufite. Ok ntacyo njyewe. sister we ari ku ruhande ndabizi iki gisambo. Ibaze igiye kurara mu Mumbabarire kandi ntimumanure ni Oya we ntugire ikibazo ufite sekirite se niyo mpamvu nanze ko iki gisambo kirara hagati. Nawe uri igisambo. Ibibazo ntabwo ari sawa kabisa. mwaryamye abantu mumbabarire nkunze kugeza kuko nshaka gusinzira. Muranyuma. Ese hantu sha mwana uriya mugabo nawe yarambabaje sha mwana uriya mushoramari yarantereye bro. Ntabwo ubyitaye ariko mwana ntakubwiye ngo Nabyiteye gute se ko nitwara neza mu kazi? Ese mwaretse kunsakuza ubundi bitebya. Nta ko umuntu yari yamye yasinze bananaza. Ubu ngubu ibyo mubyibutse kuza kubivuga ari uko umuntu yinanirwa ajya kurya. Mwagiye mukabyuka mukajya muri salo mukavuga. Ko umuntu abitekereza aryamye mwana ari umubosi wa neri. Njye ubu nabyuka nkajya kwiryamira muri salo. Ahubwo se rirandebera nk'ubu nkawe. Ceceka. Uzimije riratara unamenyereye kuryama mani itara rizimije. Njye ntabwo Sister nawe narara atangiye ritarya. kumbana. Man njye ntabwo ubu se nk'iri tara rizimirije iki sister? Njye namenyereye kuryama itara ritazimije none ndebera ibintu muri nawe utangiye kumbangamira kabisa. Wajya ukarara uhagaze muri salo useka ukarara watse. Nta kundi nyine. Ngo basi nimumbabare mumpamagare njye niryamire. Mwaryamye kuko umugore yakunze kureba. Ese biti? Reka niryamire koko. Oya, mbere kuryamye hariya hirya ugeze hano. Bana yanjye, none se ubundi twumva uje hano kumara iki? Uje hano kumara iki? Akubiritse kunkora. Nta kuntu. Cyane izo nshuro zawe hirya. Nta kuntu gusa. Ese ufite ikihe kibazo ngo ariko usenga ariko? Mbabarira rwose umeze nabi sibyo? Reba. Ndamwereke. Umusaza wawe nta kintu amenya. Ni ukuri kw'Imana. Yasinziriye rwose arakonka mu gitondo bigira ikibazo pe. Iki cyari bumenye se? Iki cyari bumenye se? Ntabwo byumva se uko nta kuntu twagira se. Basi ndabara nifite stress. Ndabara niryamye nifite stress. Ureke kunisha umutwe. Umeze nabi ni ukuri mbabarira. Subira hariya wari uryamye. Subira aho wari uryamye. Oya nta kibazo. Ese ntabwo byumva koko wambabariye koko. None se wagira ngo ngiye mbigenze? Nakuze nta n'isoni ufite. Kuba umusaza wanjye ari impande yawe warangiza ukaza no kumbwira umusaza we muri rwose ntari bukanguke. Namugize nyine. Akoze ukuri seriye wa. Mbabarira rwose ni ukuri pe. Meze nabi. Mfasha rwose sibyo. Mbabarira basi oya. Mbabwira ni ukuri sibyo. Mbabarira. Basi mbabwira. Basi ushaka amafaranga. Oya, njyewe mfite ikibazo rwose. Mfite ikibazo? Mbabarira yego. Oya nta kibazo rwose. Niyongerera ibibazo ngo uzi ko stress. Mbabarira rwose. Sinakubujije. Oya ariko mbabarira. Nusogera ngo. Oya ni ukuri. Should have seen what was coming, you stopped running, but all I know is the chase. I never learned how to stay. The truth is I'm no good for you. You probably know it by now. Muhambirwa. Byuka. Nawe byuka. Urasengenge. We nka ko naraye hagati nagize hano ku nzu gute man. Sister gusa usuko yebabo. Wamuriye mwana. Haguruka. Sister narahaguruka. Kamubwira mwana. Ibintu byose no wabiteye. Ibikiza. Wazanaga barakubuzi nese wabona nabwe umushiki wawe mureka kumuzana hano. Ibiki. Sister byagenze gute? Ubundi twabikoze. Uhise ibiki? Yagiye kugira muri uyu mwanya kuki utambyukije? Ntabwo nari mbizi yamatirije nanjye. Mwana wangiriye sister mwana. Abundi umbana n'igiwinini. Mwana wariye mushiki wanjye mwana kutari kumbwira. Nyine ndebera ngo nanjye ngo namuhaye ngo za security. Mwana uzi ibintu wakoze? Mwana bro ko nabona guno mukapo tubana hanganzi kuri umukapo. Gusa ubundi mwaritse ibyo bintu. Oya sister mwibwirire sibyo simwe simbyutse mubona mwafatanye mwibwire nawe. Ariko niwe wamatirije. Yamatirije turabikora. Ko nawe wabishakaga. Indi ubishaka. Ntabwo wabikoze ku ngufu sinari nakwangiye ko. Umva se reka kubwira icyamuzanye i Kigali. Ibyo biramureba ni akazi kenshi ko yabikoze ku gahato. Nzi wabishakaga. Ntabyo nashakaga. Ase bro waretse ubundi kurakara ko ibyawe. Njye reka nkubwire rero mwana, sibyo? Ikintu kimbabaje ni ukuntu ugiye gupfa nk'imbwa ndagaswa. Buriya reka manze nkubwire. Njye ndakuje, sibyo? Situbana. Icyo washakaga Bro ukuntu ugiye usa n'uhita upfa. Mfishwe n'igeze. Mani mushiki wanjye yaje gufata ibinini bro. Afite ubwandu. Ubu ugiye gupfa nk'imbwa ndabizi nawe ubwawe nujya wita ugiye uraje. Aguranyibukije ko ngiye kureba mfata ikinini amasaha yageze. Ambo. Ko mwamwigiza abakapa. None se urwaye sida se? None se ubwo ntabwo byumva. Ngiye gufata imiti. Mana we. Mana we. Uriya rero wamfashe nanjye ndakureka ndakwihorera. Icyo washakaga wakibonye. Ese uko utabimbwiye koko? Njya kukubwira se ubu wagishije inama mbere yuko ujya kubikora. Cyangwa wahise wurira urafata ururira. Ese ubwira ko ufite ubwandu nkabireka. Nawe ndakoroje nyine. Nawe reka dufatanye. Sister reka nkubwire sibyo? N'ubundi ntabwo ngomba gupfa njyenyine. Dore ikintu kimbabaje sibyo? Nibe nawe wenda ubasha kuba wafata n'iyo miti nkanakwibura. Nese iki ngiki? Bro mwihorera ariko. Ni umuntu n'imizigo ye bro. Njye nagukundaga egenda. Bro turiya biriya bintu wakoze biriya byari bimbabaje ariko nanjye ndakureka. Nese utabwiye ngo kuko utazi ubwenge ashimuke. Ariko abahungu mujya munsetsa. Ubwo se ubwo birakubabaje? Ukuntu uri cyiza gusa. Ubwiza se ubisoma hehe? Ku bandi mwiza. Ikinini nyine cyaranyobotse. Kuko njye kunyina na Nikodemu kuko. Yewe. Ahubwo gira vuba ujye kwa muganga nawe utangire imiti nk'abandi. Mana yanjye koko. Iyo kukubanuye. Ukuntu nabikora neza gusa. Wabikoze n'ubundi nanjye mbabaye ariko nawe wabishaka. Ntabwo ubishaka. Nawe wabishaka. Nigeze mbigusaba njyewe. Ubu se wabona kumanika kibadashi. Icyo ushatse se ntukibonye. Ngaho ngaho. Ntabwo urangwa ku kinini ngo wumve. Ibyo urabyivugishwa gutyo kubera umva ngwino utangire imiti nk'abandi bose. Ese mubwira ko kuba nywa nishimye. Use yumbwira kubyibura wanduye. Agaturuka mu kuko ngiye kujya gufata imiti nk'abandi. Urampemukiye pe.